Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Rwanda Rugari TV na Rugari akadomo rwa mugira amahoro Imana imigisha yayo nkuko bisanzwe ni Asumani niyo nambaza ngarutse gatoya kuri kamera za Rwanda Rugari TV kugira ngo ngire icyo mvuga ku bijyanye n'umurongo niyemeje wo kurwanya akarengane amafuti na gasuzuguro ntatinze rero mu minsi itambutse nta n'icyumweru kirashira humvikanye cyangwa hacicikanye inkuru amakuru y'ikiswe cyangwa icyavuzwe nk'akarengane kakorewe umugabo uzwi cyane mu bitangazamakuru uzwi ku izina rya Paul Imushubi gusa naje kumenya ko yitwa Dusengimana Paul avuga ko hari umukire wamurenganyije bari bafitanye amasezerano akora business hanyuma ngo ubuyobozi bukaza kumukura muri ubwo bucuruzi bwe bugatera business ye bakica urugi bagatera ibintu hanze ibyo yakoreshaga ibiribwa ibinyobwa ibikoresho byose noneho hakaniyongeraho ko hari n'amafaranga ngo yari aho hantu ibi bintu bakunzi ba Rwanda Rugari TV banyarwanda kazi banyarwanda narabyumvise mfata umwanya wo kubitekerezaho ku ijambo rimwe gusa uyu Paul Imushubi cyangwa uzwi ku izina rya Paul Imushubi Dusengimana Paul ku ijambo rimwe gusa yavuze ngo ni umukire ntabwo yigeze avuga amazina ye byanteye amatsiko ndavuga nti hamwe no kuba nariyemeje kurwanya akarengane kurwanya amafuti n'agasuzuguro ibi bintu reka mbikurikirane numve ntabwo nihuse cyane ariko igihe cyaje kugera uyu mugabo Paul Imushubi ndamushaka ndamubona ikintu cya mbere namubaje ni ukumubaza ngo uyu mukire utavuze ninde arambwiye ati n'uwitwa Nabirinda John byagenze gute ati nk'uko wabyumvise maze kumutsinda gatatu mu nkiko kwagiranye amasezerano antiza gukorera mpashora amafaranga miliyoni 27 hanyuma ntungurwa n'uko ubuyobozi inzego zije ntanahari zikica urugi zigaterera ibintu byanjye hanze n'amafaranga arenga miliyoni 2 n'uyu munsi bikaba biri hanze aha naramubajije nti se wampa amasezerano yuko kugutiza wanyereka genda umunyamakuru ngumba ntegetswe mbere yuko ntangaza gushaka ibimenyetso kuko ntabwo nabyumvaga umuntu washoye miliyoni 27 muri business nubwo harimo entre parenthèses business yakoreye cyangwa yakorerwaga ahantu yatijwe ntabwo araho yakodesheje ntabwo araho yaguze nta nubwo araho yemeye ko azishyura ngo tubyite inguzanyo arambwiye ati mu manza imanza zaraciwe ndabwira nti wanyereka se wampa kopi y'izo manza ati biri muri parike biri mu nkiko maze kumutsinda gatatu none se wanyereka ibimenyetso bya expertise y'uwo mutungo ati byose birahari ariko reka da ese wanyereka ko ndi umunyamakuru kunzi kuko nasanze nzi
gusa njye namwumvaga bavuga Paul w'imushubi, Paul w'imushubi, Paul w'imushubi. Uwanyereka ibimenyetso by'umutungo bigaragaza umutungo washoye hariya hantu kuko wavuze miliyoni 27. Uwanyereka nibura uti dore nakoze aménagement narubatse ku mafaranga nayingurije banki, ku mafaranga nayingurijwe na kanaka, dore amasezerano najyanye na kanaka, mubwira ko nshaka gukora business ahantu natijwe ko nzamwishyura iki gihe n'iki, ibintu nk'ibyo ngije reka da. Aha, none se uhatizwa byagenze gute? Ati nagiranye amasezerano yo gutiza. Aha, ntabwo ngiye ndi butinde kuko kwari ukugira ngo gusa bakunzi ba Rwanda Rwa TV ye rwose bitinde bitebuke. Buriya umunyarwanda yavuze ngo ababura nari babiri umwe abayigiza nkana. Ntabwo ninjira mu bibazo by'imikorere y'inkiko n'abacamanza na parike na ribu. Oya, ariko icyo ntagira ipfunwe ryo kuvuga nuko abantu bose ni abacamanza. Iki rwose reka nyivuge, abantu mwese, abantu twese turi abacamanza. Niyo mpamvu buri umunyarwanda w'umuhanga yavuze ngo uru ni urucabana. Yashaka kuvuga ko abantu babiri bashobora kujya imbere y'imbaga, umwe akavuga ibyo undi akavuga ibye, ariko bikarangira bigaragaye ko hari urimo kubeshya. Nibyo biba mu bunzi? Abunzi se si abacamanza? Njye ndi umunyamakuru, jyewe ndi umunyamakuru nkora itangazamakuru, ariko abantu bose ni abanyamakuru. Ikintandukanya nabo na rubanda n'abandi baturage ni uko njye nabigize umwuga. None se rubanda idahari, abaturage badahari, natangaza iki? Gusa umwihariko wanjye ni uwo gukurikirana amakuru, ibivugwa nkabivanamo inkuru, nkareba icy'itegeko n'amahame angenga biteganya ngatangaza. So abantu bose n'abanyamakuru rero twe tukaba batangaza amakuru. Abantu bose ni abacamanza, bariya bambara amakanzu n'ingofero, toje n'ingofero mu byumba by'iburanisha bakitwa abanyamwuga, bakitwa abacamanza b'inkiko za leta nk'uko biteganywa n'amategeko. Buriya abantu bakurikirana imanza nubwo baba batemerewe kugira icyo bavuga ariko baba babyumva, ababibona, bitandukanye na biriya bavuga ngo mu rukiko, ngo mu rubanza ngo hatsinda ibimenyetso. Ntabwo hatsinda ukuri. Ukuri se ko si ikimenyetso? Ibi bigomba nabyo gusobanuka. Ntabwo ni ivanga mu byemezo byafashwe n'inkiko, byafashwe n'abacamanza biriya. Paul w'imushubi avuga ko yatsinze uriya mukire inshuro eshatu. Mbisubiremo, mvugana na Paul w'imushubi naramubajije nti uwo mukire utavuze mu itangazamakuru mu binyamakuru ninde? Ati Nabinda John. Nyirabayazana ni iki rero? Yanyeretse iyi nyandiko, bakunzi ba Rwanda Rwa TV, yewe ntabwo ndi umuntu wihuta cyane. Iyo mbonye ikimenyetso ngishingiraho nkavuga cyangwa ngatangaza. Aya masezerano ni igipapuro kivuga ngo amasezerano yo gutiza aho gukorera. Reka tubyemere gutyo, ariko inenge nayo mpamvu bibaye ngombwa ko njya imbere ya kamera mu rwego rwo gutangaza ko ninjiye
muri iki kibazo ku mugaragaro. Izo manza zigikururana izaciwe ije ntabwo bindeba ndareba ibiri imbere kuva ninjiye muri iki kibazo. Ke ntabwo nshobora kwemera ko umuntu arengana ubu yaba ari we wese. Hari imvugo zateye ngo abakene ngo nibo barengana ngo rubanda rupfa nibo barengana abanyantege nibo barengana ariko buriya n'abayobozi barengana nawe bacamanza hari igihe barengana n'abandi mu zindi nzego bararengana n'abitwa abakire bararengana ntabwo mbishyiraho akadomo ariko ndi umunyarwanda ntabwo ushobora kwitwaza ngo nimvuga nkavuga umuntu runaka kubera ko ari umuntu ukomeye duhura nabyo ibi ngibi abantu bakaza bakatubwira ngo generali ngo koroneli ngo afande ngo minisita ngo ibi n'ibi ngo depite mbese bakavuga kubera izina ry'umuntu gusa ariko wakurikirana ugasanga kuba ari umunyantege nke cyangwa kuba ari umuturage usanzwe cyangwa kuba ari umuntu uciriritse bitamuha uburenganzira bwo kwitwa uko ashaka cyangwa bwo kurenganya uriya cyangwa gushaka kumwicira izina no kumusebya ntabwo ari ibyo ibi ntabwo bishoboka. So iki gipapuro bakunzi ba Rwanda Rugari TV ninjiye muri iyi dosiye rwose ku buryo bugari openly ouvertement ku mugaragaro ntabwo mfata ibyemezo sinivanga mu by'inkiko ariko ubucukumbuzi bwo itegeko rirabinyemerera kandi mbifite mu nshingano mbifitiye n'ubumenyi noneho binumvikane binamenyekane ikintu cyo gucukumbura rwose ibyo ni ibyanjye ndabishoboye wenda ubushobozi bwanjye buraciriritse ariko ndabishoboye hari abandinzi mu bijyanye n'ubushobozi n'ubuhanga buhanitse kuko ntabwo ni dogiteri ariko ubumenyi mfite ku bijyanye no gucukumbura birampagije kugira ngo ibintu nk'ibi mbyinjiremo. Icya mbere amasezerano yo gutiza aho gukorera dore kuri iyi tariki aha hantu ku mutwe mubona ngo ni ku itariki ya kabiri z'ukwa gatanu dore uyu mubare uhera bawusubiyemo n'ikaramu ariko ngewe nk'ubireba neza ni itariki ya kabiri z'ukwa gatanu 2022 icyo ni kimwe iyo ni inenge ikomeye igaragaza icyo nakwita amanyanga yibanze muri iki kibazo cya Paul Uwimushubi n'uwita umukire naje kumenya ko yitwa Nabinda John ngo yewe John Nabirinda ufite indangamuntu iriya na uwera wini amakuru mfite nuko yari umufasha w'uyu nguyu John Nabirinda ariko akaba yitabye Imana mu bihe bishize Imana imwakire mu bavi mu iruhuko ridashira cyo ni kimwe cya kabiri ibi bintu bitangiye gushyuha cyane bitangiye gusakuza ibi mvuga ni ibikubiye mu icukumbura ry'ibanze mu iperereza ry'ibanze maze kugeraho bitangiye ari uko uyu mudamu atakiriho hanyuma ngo gutiza na dusenge Imana ikibanza kirimo inzu ngo abakoreramo imirimo ijyanye n'ikinamba bari na resitora mu gihe kingana n'imyaka itatu uhereye igihe aya masezerano ashyiriweho umukono dusenge Imana Paul ni we uzatanga amafaranga ajyanye no gutunganya ubwo butaka kugira ngo hakore ibijyanye n'iyo mirimo azakorera muri icyo gihe cy'imyaka itatu tuhamutije ariko
turi ngibi ngibi dore igikomeye mu ari nacyo tuba tugira ngo dufate uyu mwanya wo kugira ngo tubwire abantu abatije Juni nabirinda aha harakomeye hanyuma op dore Juni nabirinda op ngira ngo ni mu cyongereza ariko ubwo mu gifaransa ndavuga ngo PO mwizina rya uwera uwera gusa bini ntaririho dore dore ndabifite hano itariki byizuko kwa gatanu 2023 do katatu ngiyi hejuru ariko imashini originalité ni 2022 ibyo ntacyo bimbwiye giwe giwe umucukumbuzi ariko noneho PO PO uwera wini ntaririho hariho itariki gusa nta sinyatiririho wenda ngo tubyite gutyo nta sinyatiririho bivuga ngo John Nabirinda asinyiwe n'umugore we ariko ntabwo asinye ariko amatariki gusa ibi ni ibihimbano ibi ni ibihimbano hasi uwera wini muri op cyangwa po hariho uwera gusa hano hasi hariho uwera wini 25/2023 nta sinyatiri iriho twabonye op cyangwa po mubyumve mubyumve ibi ni ibintu bikomeye cyane tuba tuvugira ahanga Nabirinda John op cyangwa po uwera uwera gusa wini ntaririho nta sinyi uwera wini hasi ha uwera nta sinyiriho ariko hasi utijwe rero dusenge imana Paul arasinyi kandi iyi ni fotokopi iki ni fotokopi abahamya abangaba rwose abatuza nabo nayo mpamvu twavuze ngo ubu niko kwinjira mu kibazo iki ni ikiganiro cya mbere ni intangamarara ni preambule cyatse nanavuga mu kinyarwanda ngo ibi ni ubuteriwe mu gihuru ibizavumbukamo tuzajya tugenda tubitangariza abakunzi bacu abanyarwanda abareba Rwanda Rugari TV ntabwo dushobora kwemera uko waba uri kose ntabwo wakwitwaza ko uri umuntu ukomeye nguhotere umunyantege nke ariko nawe umunyantege nke we muntu uciriritse ntabwo wakwitwaza ko uriya muntu ngo kubera ko akomeye gusa ngo ushake kumubonera w'indonke tukwemerere ntabwo bishoboka igitangaje kuri inyandiko buri inyandiko ni inyandiko ikomeye cyane nta rwego ruzwi mu rwego rw'amategeko y'igihugu cyacu ubwo ndavuga niba ari ubuyobozi bwa leta umurenge akagari akarere nta rukiko nta noteri nta na kimwe iki gipapuro ni poro y'umushubi wakimpaye nk'ikimenyetso aha haza ikindi amasezerano sigari yase ariko mu bimenyetso nasabaga kopi z'imanza reka da ahubwo akumereye aka gapapuro kanyuma k'icyemezo cy'urukiko baho gacitse ariko do icyemezo cy'urukiko akangaka gusa ntabwo nshaka gutsinda yewe icyo nakoze ubwo twari kumwe amaje se
wampa ikimenyetso kigaragaza ko wavuze mu itangazamakuru ko wakoze ibikorwa bihwanye na miliyoni 27. Njye ko ndi umunyamakuru wanyereka uburyo ayo mafaranga miliyoni 27 ntabwo ari amafaranga makeya. Amasima ibikoresho kurangura sijui wanyereka detail ti dore nubakicaye igiye niki dore nahembye abafundi igiye niki dore naguza amakarungura marangi ngura ati oya ariko ibyo parikira bifite ribira bifite abacamanza barabifite. None se wanyereka igenagaciro expertise y'ibikorwa wakoze hariya byemejwe n'inzego zifitiye ububasha ati rahari ariko erega byose biri muri parike okay byewe nk'umunyamakuru ibyo yashoboye kunyerekana ibingi bivuga ngo rero nyamakuru iyo yumvise ikibazo nk'iki cyangwa ibindi agomba gucukumbura kugira ngo ubone ibimenyetso mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntawe ugenera umunyamakuru w'umwuga uburyo abonamo ibimenyetso, njyewe nkorera ku bimenyetso gusa. Ariko hamwe no kuba uyu mukire witwa umukire, uwo mukire rwose n'ubu ngubu ndacyafite amatsiko kugira ngo ndebe uwo mukire w'igitangaza. Nawe tuzamubaza rwose. Iyi ni intangiriro kubera ko Paul Uwimushu Dusengimana Paul avuga ibi bintu mu itangazamakuru. Umukire ntabwo yamuvuze. Njyewe rero kuba nyuma yo kuvugana na Paul Uwimushu yarambwiye uwo mukire uwo ari we, hazakurikiraho nawe kumubaza. Bitavanyeho ko dufite andi makuru. Amakuru y'uko uwo mukire uko abantu bamenyana ni ibintu bisanzwe. Amakuru dufite duhabwa n'inzego z'ibanze, abaturage, kangura n'abayobozi b'ibanze bose batubwira bati biratangaje. Bya bindu umunyarwanda avuze inkunguzi y'ibikoba ikururira amakara. Ntabwo twavuga ko wenda uwo si icyo dushatse kuvuga, ahubwo ni kwa kundi bavuze bati n'ubu baracyabivuga, barabivuga kuko biri ku karubanda. Umuntu umugirira neza bikarangira guhindutse. Umuntu muzana mu rugo bikarangira rukwirukanyemo. Umuntu mushyira mu mutungo wawe ngo aho akureberere aho gupfungira bikarangira mugiye munanu yawugize uwe. Ariko hakaba n'andi makuru namenye ko nyakwigendera ndacyabikurikirana, ntabwo mbitindaho ibimenyetso ubwo nzabicukumbura, ariko niwabuze abantu kuvuga namenye ko nyakwigendera uyu witirirwa aya masezerano madamu wa John Nabirinda Uwera Winnie Imana imuhe iruhuko ridashira, mbere y'uko atabaruka yari yarakoze inyandiko nyuma y'uko amenya amakuru ko
iki cyitwa amasezerano cyamwitiriwe gihari ni ibiganiro byinshi nzakora kuri iki kibazo kuri iyi dosiye ku ruhande rumwe iraremereye kubera ko abantu bagomba kumenya ukuri kwayo igomba gutangwaho umucyo mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu nzego zose n'itangazamakuru ririmo ku rundi ruhande nta kirimo dukurikije amakuru ahari so ntabwo rero ubu ni bya bindi bita mu kinyarwanda gutera ibuye mu gihuru ubu twinjiye rwose ninjiye completely ku mugaragaro ninjiye muri iki kibazo amafuti yose n'uwayakoze muri iyi dosiye muri iki kibazo nzabishyira hanze abanyamanyanga muri iki kibazo nzabashyira hanze nshingiye ku bimenyetso rwose ntawe nzashyiriramo imiyaga Paul Mushubi ngasanga abishya ku karubanda John Nabirinda ngasanga abishya ku karubanda rwose ubu rero ndabararitse ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana abakinnyi babiri bahanganye rutahizamu aragaragara igihe kiragira akagaragara rutahizamu ntabwo ushobora kujya hariya ngo ubishye wabeshya benshi ariko ntabwo wabeshya abantu bose wabeshya rimwe kabiri gatatu ariko ntiwabeshya inshuro icumi zikurikiranye abavuga yuko John Nabirinda uwo nguwo mukire ngo yikururiye Paul Mushubi bari inshuti bose akamugira umwana mu rugo uko bamenyanye nabyo tuzabimenya kugera ubwo namubwira ati genda hariya undeberera biriya hanyuma nta kibazo bikaba birangiye noneho umutungo we wigaruwe n'uwe yahaye akazi ko kumucungira cyangwa ko kumukorera hejuru y'ibindi bivugwa ntabwo ndi bubyinjiyemo cyane haravugwa byinshi hagati y'aba bagabo bombi iburyo umukire yazanye Paul uburyo urugendo rwabo bamenyana hari n'abavuga ko uyu Paul Mushubi ngo yari umukomisiyoneri ari uko bamenyanye hari n'abavuga ko yamukuriye ibintu by'ibitangaza ari nayo mpamvu iyo bumvise ngo Paul Mushubi ararega John Nabirinda mu nkiko hejuru y'umutungo yamuhaye kumucungira nk'umukozi bakavuga bati noneho ibi byo rwose ni amahano ubwo rero umunyarwanda yavuze ngo igihe gitanga igisubizo reka ncumbikira ahangaha ariko mbasezeranye ko ibiganiro birebana n'iki kibazo bigomba gukomeza icyo rwose I promise you je vous le promets ndabibizeje rwose kugeza igihe kuri kuzagira ahagaragara kandi nta na rimwe njyewe umunyamakuru ndi umunyarwanda ndasumani rugari ndi umusilamu ndi haji wakandagiye ku butaka butagatifu bwa maka ni ukuri kw'imana ishobora byose ushobora kubeshya rimwe ntabwo ushobora kubeshya kabiri nibyo Uwiteka avuga muri bibiliya hano imbere yanjye irahari muri zaburi 50
murongo wa makumyabiri na rimwe ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpamwe nawe rwose ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana naho utaha mugira amahoro.